Okay, ikaze iyi ni Paragona nkuko bisanzwe tugenda tubageza amakuru menshi cyane, amakuru y'imyidagaduro, amakuru y'imikino ndetse no muri gospel. Aha ngaha rero turi kumwe n'abasore babiri baratangira batwibwira, turahera iburyo bwanjye. Amakuru y'imisi muraho neza. Turabashimiye kuba muje kudusura, ariko nitwa Dr. Scientifique, ndi umuhanzi mu Rwanda. Uri kumwe na mugenzi wawe, reka nawe atangira atwibwira amazina ye yose. Witwa nde? Njye nitwa Shani Plate, abantu umuhanzi nyarwanda ariko natangiriye muzika Uganda, natangiye nkorera Uganda muzika za mu Rwanda mura n'uyu ni ahitamo kumfasha nyine nka manager cyangwa se like a sponsor ya uwo nyine utangira gukorana gutyo amfasha niho nzamura muri make, ariko ubundi nkunda gukorera Kampala Uganda. Ya uko mubibona rero aba basore babiri turagenda tuganira nabo byinshi bitandukanye, byaba ibijyanye n'umuziki wabo ndetse n'ibindi bijyanye n'ubuzima busanzwe. So turano kuri uru ruhande rwacu musaza. Ubundi wari umeze neza ntacyo. Ubundi umuziki wanyu mwatangiye ryari? Umuziki navuga ko nawe utangiye 2005. Ndi mu bantu batangiye umuziki kera, nuko nagiye mpura n'ingorane nyinshi nyine zo kubaka urugo, zo ku abana mu mashuri ariko umuziki wanyu mukora neza, mutwara nk'umuntu uwukunze, mbona ko bizagenda bigenda neza bikagera ahantu heza. Tumaze gukora, mfite alubumu yanjye nakoze ku giti cyanjye, ariko nkaba mfite n'indi alubumu ebyiri nakoranye n'undi muhanzi nakita King the Winner. Dufite indi groupe bita The Legend. Tugarutse gatoya, reka tubanze twibaza ngo ese iri ni itsinda ry'abantu babiri cyangwa bimeze bite? Iri ni itsinda ry'abantu babiri, ariko mfite n'irindi tsinda ry'abandi babiri, ndi muhanzi. Navuga ko mfite abahanzi babiri ndi kumanaginga cyangwa ndi guteza imbere, ndi kuzamura mu mpano zabo nabonye bafite impano. Ariko nkaba mfite na kampani yitwa Economy for African Talent, ubukungu bw'abanyafurika mu mpano zabo. Nkaba mfite proje nini yo gufasha abantu bafite impano, kuko umuziki navuga ko ni bimwe mu bintu bishobora kubaka ubukungu bw'abanyafurika, cyangwa se hari n'izindi mpano, haba amafilime, haba iki, ibintu bishobora gufasha abantu mu mpano. Buri ikintu bita impano ni ubukungu. Dr. Scientifique, utubwiye byinshi cyane, tubwiye amakuru menshi. Ese mu by'ukuri uru rugamba uri kuri ubunute, urugamba rwo kuba wakora umuziki ndetse ukaba wafasha na bamwe mu bakora umuziki bagenzi bawe, ibi bintu uri kubifata ute? Uzabishobora ibi bintu uko ari bibiri? Navuga ko nzabishobora. Iyi kampani ndafite imigabo n'imigambi y'ukuntu igomba kuba yubatse mu buryo bufatika, haba muri buri karere kabifite uburyo purani y'itsinda. Ubona mfite amatsinda y'abahanzi, ariko nkaba mfite na purani y'ukuntu ngomba kuvugurura umuziki nyarwanda, kuko ngere nk'umuntu umaze iminsi mu muziki, aho bipfira ndahazi. Okay, twigarukire gato. Uvuze akantu keza kandi gashobora kuba kafasha buri muhanzi wese, gashobora kuba kafasha buri muntu wese ukunda umuziki nyarwanda. Uravuze ngo umuziki nyarwanda urashaka gukora ikintu gishobora kuba cyawugarura neza, se ubona umuziki nyarwanda ubundi umeze ute muri rusange? Umuziki navuga ko udahagaze nabi ukurikije uko twatangiye ari ibintu bigoye, ariko umuziki abanyarwanda bamaze kuwukunda, abantu barawiyumvamo, haba no hanze. Abanyarwanda turakunzwe cyane ku muziki, niyo mpamvu nidushyiramo n'imbaraga tuzabona abashoramari cyangwa n'abaterankunga, nk'uko ndi gufata amafaranga yanjye nkayashora mu bahanzi kugira ngo bazamuke. Mfite indirimbo z'amashusho zigaragara, nabashije kugenda nkorana n'abahanzi, ariko noneho hari n'amawudiyo menshi twagiye dukorana amakorabo na Jay Polly, twakoranye korabo nka The Legend Group, dukorana Majid Buraka, nabwo twakoranye indirimbo. Tumaze gukorana n'abahanzi bagiye batandukana. Murakoze. Twigarukire gatoya kuri uru ruhande narwo turi kumwe n'umusore yatubwiye ko yitwa Shani Plate. Uyu musore rero yaturutse Uganda, aje gukorera umuziki hano mu Rwanda. Ese musore, ubona Uganda umuziki byari byanze, ese ubona hano mu Rwanda ariho haba umuziki ufatika kuruta Uganda? Hano mu Rwanda mbari nk'umunyarwanda, Uganda niho natangiriye music. Tugenda tujya hanze y'igihugu, hari ibintu tugiye kugenda twigaho, turahura ubwenge butandukanye,
tukamenya ibintu bimwe na bimwe bitandukanye, ariko njye ndi umunyarwanda kamere. Niba ndi umunyarwanda nkabanza nje nko mu gihugu cyanjye basha guhura n'uyu Dr Scientifique, ibihangano byanjye arabikunda, tugiye kuri cyo kuvuga ngo Uganda niho byiza cyangwa se mu Rwanda niho byiza, burya aha ni mu gihugu cyanjye niho kavukire, niba mpari nk'uri iwabo, gusa nyine niba naratangiye ariya nabo nta kibazo. Harimo urimo ukorera hano mu Rwanda kandi wese nkaba mpari nka East Africa Community, ibihugu byose nabasha kubigeramo biramutse bibaye ngombwa. ubundi nk'umuhanzi wowe muri rusange hari ukuntu umuhanzi yibwira abantu wakubise akantu nk'akapera abantu bakakumva, abaguca intege babaye benshi, ushidikanya kuba kwinshi, uhangaye ku mutima wawe uri muto, none ndicuza ko gukunda ukiri muto, nkagusigana igihe tumaranye, umbabarire mutima umbabarire, mukunzi ihorere mama, ihorere nzaza dali, ihorere baby mame nzaza nje shani proto chimanyi sikona kona hebanga tena mala nawe subilo manyi Burundi serifeze twe kubyasi toze twe nyumyaka pichaka twe kujya ko kansula mu kifuba fast know this one I really love you baby Kampala y'u Rwanda banyumirwa bulamu ya mani bamwita Shani Prote, urumva yuko kabisa uyu musore afite impano nziza, ni umwe mu bantu bafite talent, ni umwe u Rwanda rugiye kunguka abantu bafite ubuhanga, bafite ubumenyi mu muziki nyarwanda. So twigarukire hano kwa umusore wita Dr Scientifique. Muri Dr Scientifique ubusanzwe ni muntu ki, umupapa, ubusanzwe ni umuntu, umusore bimeze bite? Ubusanzwe ndi umupapa w'abana 5, abahungu 5 umukobwa umwe, nkaba mfite n'umudamu, ariko haba famiye yanjye haba umugore nashatse banshyigikira mu mpano mfite, kuko ndi umuhanzi, ariko nubwo ndi umuhanzi nkunda umuziki, ngakunda n'abahanzi bafite impano. Niyo mpamvu umuhanzi ufite impano agerageza iyo mbonye ari umuntu ushoboka nshobora kumufasha akaba yabasha gutera imbere. So kugeza ubu ngubu gato, kugeza ubu ngubu iri tsinda ryanyu rya Direction Music mumaze kugira indirimbo zingahe z'amavideo, mumaze kugira indirimbo zingahe mu buryo bw'ama-audio, bimeze bite? Ni ukuvuga ngo dufite indirimbo 6 z'ama-audio yakoze neza, kuko dukorera muri Touch Record. Navuga ko ubu ngubu niteguye gushyira hanze amashusho y'izo ndirimbo uko ari 6. Urumva uyu niyo ntangira kumanaginga, uwo nari maranye iminsi nawe ni King the Winner, we dufitanye amashusho agera mu ndirimbo 4 z'amashusho twagiye dukorana, twasize ahagaragara kuri channel yacu nakwita Rwanda Yate The Legend kuri YouTube. Ikindi nuko mukuru kugenda dukora umuziki, dufite imigabo n'imigambi yo kubaka umuziki mu buryo bufatika, kandi niteguye no gutanga ubujyanama bufatika mu muziki nyarwanda kugira ngo haboneke impinduka mu muziki. Dr Scientifique, ntaguciye mu ijambo, ubundi ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 39. So kuba wakwinjira mu muziki ufite imyaka 39, ubona utarakererewe kuri wowe? Oya, ahubwo ubu ngubu niho bishyushye, kuko ibyo ndi gukora ndabizi. Bivuze ngo ewana waje wabyemeje, waje wiyemeje kuba ugiye gukora umuziki ndetse no gufasha bamwe mu bahanzi? Kabisa, urumva ndimo ndasaba n'abandi banyarwanda bakunda umuziki nyarwanda kudushyigikira, bagashyigikira abahanzi, kuko umuziki navuga ko ari impano. Burya impano, umuntu ufite impano kutamushyigikira ngo umube hafi umushyigikire, burya ubuhombye, kuko iyo ateye imbere nawe utera imbere. Okay. Dr Scientifique, ubona ari iki kintu kikugora mu gufasha abahanzi ndetse nawe ubwawe mu muziki wawe? Ubu ahantu hakiri imbogamizi ni mu buryo wenda bw'itangazamakuru, ariko imikoranire uburyo ihari byose birashoboka. Nk'ubu nk'uko bamwaje kudusura, ni igikorwa kigaragaza ubufatanye, ari naho mbonera kubashimira. Ibinyamakuru byandika cyangwa radio na televiziyo bigerageza gufasha abahanzi, ariko nk'abahanzi bo mu ntara nibo ngende gutagetinga abahanzi bo mu ntara, mu turere,
impano zabo zirapfukiranywe cyane kandi nibo bantu dushaka ngo nabo batere imbere bave ku rwego bariho bamenyekane mu mujyi wa Kigali kuko ubona ko umuziki ahanini fondasiyo y'umuziki uri hano mu mujyi wa Kigali. Okay, so turi kugana ku musozo, reka tubaze none umusore wacu ku bwawe niki kintu ushobora gusoza ubwira abanyarwanda bakunda umuziki wawe, niki kintu ushobora gusoza ubwira abafana banyu muri rusange? Bijyanye n'abafana ntabwo navuga byinshi kubera ko nimba nyegera mu Rwanda niyo nibwo itangira kumanaginga ntibaraza ariko bazaza bagomba kuza kuko ababashije kumva ibihangano byanjye barabikunda buri wese wabyumvishijeho ashyiraho akavivura kumva ko ibihangano byacu ari byiza aka ko badushyigikira muri muzika bagakunda ibihangano byacu bakabiflowinga bakatuba hafi koko bakabasha kutwereka yuko uko urukundo natwe barudufiteho nk'abantu b'abahanzi natwe tukaza kandi tubaha ibintu byiza birimo message ubutumwa tukabaha ingoma nziza cyane ziryoshye nicyo kintu ushobora kuba nahamo abanyarwanda nabagezaho. Okay, Dr Scientifique nawe dusoza gira ikintu ubwira abanyarwanda, gira ikintu usaba abakunzi b'umuziki muri rusange. Ndabyumva ariko reka mbere yo gutandukana n'abadukurikiye baririmbire mu ndirimbo ndirimbaho kugira ngo bataza kugira ngo no gufasha abahanzi gusa kandi ndi nkora no guhanga buriya guhanga nyine no gukora mu nganzo noneho gatanga imirongo yubaka abantu. Ibyishimo by'ababyeyi no kubyara bagaheka, yego mama we babyeyi bacu turabakunda. Iyo ni indirimbo naririmbiye ababyeyi kuko mfite mama nkunda cyane ariko nkaba nkunda n'ababyeyi muri rusange kuko umubyeyi atakaza nerve nyinshi zo kugira ngo arere umwana akure, niyo mpamvu nabashije guhimba indirimbo nyituye n'ababyeyi bose. Scientifique gira ikintu usoza by'umwihariko noneho ubwira mama wawe watuye muri kabisa ndamukunda cyane mu bintu bibaho, ntago nubwo tutaba turi kumwe umunsi ku munsi ariko ntago umunsi washira ntamutekereje. Okay, yari Empire Rwanda rero nkuko bisanzwe tuzajya dukomeza kugenda tubageza amakuru menshi cyane. Njye yari Lucky the promoter bisanzwe. Ciao ciao.